Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuzana si Yesu ashimwe abari mu rusengero ndabasuhuje hanyuma abazakurikira ijambo ry'Imana kuri Kwizera Yesu TV mwese mwese ndabasuhuje mu izina rya Yesu Imana ibahe imigisha tugeze mu mwanya w'ijambo ry'Imana reka tubanze dusenge urakoze cyane Yesu mwami wacu urakoze kuduha amahirwe yo kumva ijambo ryawe duteze amatwi ngo nuvuge abari mu rusengero mbasabiye imigisha abazumva ijambo ry'Imana nyuma kuri Kwizera Yesu TV nabo mbasabiye imigisha Mwami Yesu Kristo ndakwinginze kugira ngo ukize abarwaye baba bari mu kumvira ijambo n'abazaryumva nyuma hanyuma kandi abafite ibyifuzo buri wese bubere igisubizo mu izina rya Yesu Amen tujye gusoma ijambo ry'Imana tubona mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa igice cya 18 umurongo wa 9 n'uwa 10 maze umwami Yesu abonekera Pawulo nijoro mu nzozi aramubwira ati ntutinye ahubwo uvuge we guceceka kuko ndi kumwe nawe kandi nta muntu uzagutera kukugirira nabi kuko mfite abantu benshi muri uyu mudugudu iri jambo ni ijambo Imana impaye mubagezeho ni ijambo n'ubise rifite ubutunzi bwinshi cyane uyu Pawulo uvugwa hano ni wa wandi witwaga Sawuli hanyuma Yesu agatangira Sawuli Sawuli agiye kwicwa Kristo b'i Damasiko yahagurutse n'ibikoresho n'uburenganzira bwose buhagije buvuye mu buyobozi kugira ngo ajye kwicwa Kristo abamareho icyo gihe twa Kristo kizime kuko ntabwo ashaka kumva izina Yesu rivugwa ariko Yesu abonekera Sawuli ari mu nzira agiye Yesu abaza Sawuli ati Sawuli Sawuli undeganyiriza iki nyine kuva icyo gihe nyine ubwo amakuru ni maremare uko byagenze nyine Sawuli yaje guhindurirwa izina yitwa Pawulo ubundi Pawulo yaje kuba umukozi w'Imana ukomeye cyane ni nawe nyine uri kuvugwa hano Yesu ubwe yabonekeye nyine Pawulo amubwira ibi ngibi tumaze gusoma nonaha ijambo nabonye nshaka kuvugaho cyane hano ni nk'ahantu habiri cyane nshaka kuvugaho Yesu ngo abonekera Pawulo nijoro mu nzozi aramubwira ati ntutinye ku ahubwo uvuge we guceceka Pawulo yari afite ikibazo gikomeye kuko numva Sitefano apfa Pawulo yari ahari ariko Sawuli nyine ubwo hanyuma kandi Sawuli amakuru yari yamenyekanye ko yari afite umugambi wo kwica Kristo hirya no hino akabamaraho bose bagapfa bagashira none Pawulo hano nyine amaze gukizwa afite yari afite akantu k'ubwoba yibuka ibyo yakoze yibuka abo yahemukiye yibuka uko ibintu bimeze yumvageza koba cyangwa se ubwoba ahubwo noneho Yesu abonekera Pawulo nijoro aza kumukomeza aramubwira ati ntutinye Pawulo ntutinye ahubwo uvuge we guceceka harimo amagambo atatu hano akomeye cyane ntutinye icyo ni kimwe ahubwo uvuge numva mu mwanya wo gutinya ahubwo uvuge noneho ahubwo hanyuma kandi we guceceka aya ni amagambo akomeye cyane hari abantu abakozi b'imana bashobora kuba
bakumva ijambo rikabafasha. Hari abantu bari gukora umurimo w'Imana batinye, bafite ubwoba, badakandagira ngo bahamye, bumva badakomeye, bafite ikintu cy'icyoba muri bo bitewe n'impamvu zitandukanye, kandi izo mpamvu ntizabura nyine muri iyi si. Yesu ari kuvuga ngo uko yabwiye Pawulo kiriya gihe, nawe ari kukubwira uyu munsi ngo ntutinye, ntutinye. Hari impamvu nyinshi zatuma utinya. Ushobora gutinya kubera ko ufite abantu ubona bashobora kuba bakugirira nabi, ariko Yesu akunumyeho ngo ntutinye. Impamvu zatuma utinya zishobora kuba zihari koko, ariko Yesu akunumyeho ngo ntutinye. Yesu abwira Pawulo ngo ntutinye, ahubwo umwanya wo gutinya bisimbuze kuvuga, ngo ahubwo uvuge, ahubwo uvuge rwose, uvuge ahubwo ndetse kurusha uko wari no kuvuga mbere, uvuge, ngo ahubwo uvuge, we guceceka kandi uvuge kandi ukomeze, ugire consistence, donc ukomeze, ukomeze uvuge, we guceceka, we kugira ngo ucogore, ngo ugire ubwoba, we gutinya, ntutinye, ahubwo vuga, we guceceka. Yesu yakomeje Pawulo rwose amubwira ati ntutinye, ahubwo uvuge, we guceceka, kuko ndi kumwe nawe. Ngo uhagarikiye n'ingwe aravoma. Hari ijambo Yesu yavuze, Pawulo yari azi ko muri uyu mujyi hashobora kuba harimo abantu benshi badakunda Yesu, barwanya Yesu, par conséquent nawe nyine ubu Pawulo nawe bazarwanya ndetse bakaba banamwica. Yesu ahumurije Pawulo hano aramubwira ati ntutinye, ahubwo uvuge we guceceka, kuko ndi kumwe nawe, kandi nta muntu uzagutera kukugirira nabi, kuko avuze impamvu hano rero, kuko mfite abantu benshi muri uyu mudugudu. Ariko burya mwemuzi ko Yesu afite abantu, hari igihe uvuga ariko kumbona ari igihe ukijijwe kuri uyu musozi, ko ari igihe mbona ukijijwe muri aka gace ntuyemo. Yesu afite abantu, Yesu afite abantu akenshi baniturije nda batanavuga, sivuze ngo mwe kuvuga niba muri mu ruhande rwa Yesu, ariko uko Yesu yabivuze hano, muri uyu mujyi, muri uyu mudugudu harimo abantu benshi ba Yesu, bakunda Yesu, bubaha Yesu, yewe bashyigikira Yesu uko byagenda kose, bari muri uyu mudugudu ariko Pawulo atabizi. Hari abantu bari mu ruhande rwa Yesu tutajya tumenya yenda barahari. Hari abantu bari mu buyobozi burya bakunda Yesu mukaba mutanabizi. Hari abategetsi bakunda Yesu mukaba mutabizi. Hari abacuruzi bakunda Yesu mukaba mutabizi, barahari burya. Mu banyabwenge, burya mu banyabwenge harimo abantu bakunda Yesu mukaba mutabizi. Ba bantu muturanye burya ntuzibwire ngo uri wenyine, burya harimo abantu bakunda Yesu ukaba utabizi. Mu kazi mukora harya ahandi ukora mu kazi karimo abantu benshi, burya harimo abantu bakunda Yesu wowe ukaba utabizi. Mu kigo cy'ishuri wigaho burya harimo abantu bakunda Yesu ukaba utabizi. Yesu abwira Pawulo ati ntutinye, ahubwo uvuge we guceceka, kuko ndi kumwe nawe, kandi nta muntu uzagutera kukugirira nabi, kuko mfite abantu benshi muri uyu mudugudu, mfitemo inshuti. Yesu afite ati mfitemo inshuti burya nyinshi cyane muri uyu mudugudu. Yesu ati burya afitemo inshuti nyinshi cyane aho mu kigo. Yesu ati burya afite inshuti nyinshi cyane muri bandi bamucuruzanya. Yesu afite inshuti nyinshi muri za nshuti zawe, burya Yesu afitemo inshuti nyinshi. Hari abantu Yesu afite nabiturije ariko bakaba bahari kandi batari bake, kuko yavuze ngo ndabafite kandi ni benshi muri uwo mudugudu. Yesu afite abantu, Yesu afite inshuti, Yesu afite inshuti nyinshi, harimo abavuga
twebwe yenda turavuga abantu bakabibona harimo abantu batavuga biturije baranga ariko bakunda Yesu ariko icyo nabwira abantu nuko mwavuga mugahamya Yesu mukavugira Yesu mukamuhamya abantu bakanabamenya ariko niba batanakuzi kwene impamvu tutaza nizo icyo ntabereje abantu nuko burya Yesu afite inshuti nyinshi abantu burya mugenda mubona ntuzibira ngo uri wege n'ukijujwe reka da hari n'abandi bakijujwe burya utazi mu bisikana aho ngaho gutyo wenda aho nyura gutyo ariko bakaba bakijujwe wowe ntubimenye Yesu afite inshuti Yesu afite abantu bamukunda Yesu afite abagabo bamukunda Yesu afite abantu mu byiciro bitandukanye bamukunda Yesu afite inshuti Yesu afite abantu Yesu afite abantu Yesu afite igikundi afite inshuti ntabwo Yesu yabura inshuti Yesu afite inshuti nyinshi hari zivuga hari zitavuga ariko Yesu afite inshuti kuko narabihamije ati muri uwo mudugudu urimo Pawulo ntagira ikibazo mfitemo abantu aho ngaho benshi bankunda bari mu ruhande rwanjye banshigikiye bansenga tugatuvugana mu masengesho bakansenga nkabumva nkababona ndabafite muri uwo mujyi mfitemo abantu Yesu afite abantu muri uwo mujyi utuyemo Yesu afite abantu muri icyo gihugu utuyemo Yesu afite abantu aho ngaho ugenda hose muri iryo soko urimo Yesu afitemo abantu Yesu afite abantu mu bigo bya gisirikari burya Yesu afitemo abantu mu banyeshuri Yesu afitemo abantu mu bakozi Yesu afitemo abantu mu bakozi b'igihugu Yesu afitemo abantu mu bayobozi b'igihugu Yesu afitemo abantu Yesu afite abantu burya ntuzibwire ngo uri wenyine hari abantu benshi bari mu ruhande rwa Yesu ushobora kuba utazi Imana idushyire yuko burya bahari tugiye gusenga Imana kuva uyu munsi mukozi w'Imana ntuzongere gutinya ngo witinya ahubwo uvuga kandi ntuceceke ushobora kubabwira ko abantu mu kubwiriza ubutumwa bwiza ukabibeshya wenda ko benshi banga Yesu ushobora kuba wibeshya Yesu ari kuvuga ko afite abantu benshi burya afite abantu benshi muri uwo mudugudu muri uwo mujyi afite nk'abantu benshi mu yandi magambo Yesu ari kudutinyura burya abantu tubwira benshi ntuzibwire ko bose banga Yesu harimo abantu b'inshuti za Yesu mu bo tubwira harimo abantu burya bakunda Yesu mutazi Yesu afite abantu mu byiciro byose tugiye gusenga Imana mwene data mukozi w'Imana tinyuka vuga Yesu muhamye wiceceka Yesu kandi afite abantu binabaye ngombwa wabona ukuntu ushyigikiwe n'abantu abo bose babona bavumbutse bakagushyigikira abo bantu Yesu avuga batazwi kandi bakaba ari abantu be ushobora kubona bavumbutse bakagushyigikira mu gihe wahuye n'ikibazo burya barahari Yesu afite abagabo Yesu afite abantu Yesu afite inshuti Yesu afite abantu benshi bamuri inyuma ushobora kuba utazi mwami Yesu wakoze cyane kubwira ijambo duhe gutinyuka dushoboze kuvugira twe guceceka kandi tubwira ijambo ryiza ngo burya mfite n'abandi bantu ntugire ngo muri mwenyine tubwira ijambo ryiza ko tukwiye kumenya ko hari n'abandi tutazi bagukunda bari mu ruhande rwawe b'inshuti zawe ntitubaze kuko ariko wowe uzi ko bahari mwami Yesu ndakwize kugira ngo iri ijambo rikore umurimo ku bantu bose baryumva ribafashe mu izina rya Yesu amen Imana ibahe imigisha mu izina rya Yesu amen Yesu niwe nshuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuza na sima